twebwe twabonye bya bintu biri kubera ku mbuga nkoranyambaga, tubibona ari ibintu bitagahinda, aho bene wacu bari gupfa bazira ko bavutse, bidutera emosiyo yo kugira ngo yaba Kongo yaba n'imiryango itegamiye kuri leta yaba mu minisiteri internasiyonali yaba UN, tukaba tubabajwe n'uko babirebera kandi bagombye kugira icyo bakora bagahagarika ubwicanyi bwo kubera hariya. Iyo tubona bavuga ibindi ariko abaturage barimo kwicwa cyane cyane mu bwoko bw'abatutsi bamwe bavugeho mwumva bitabakoma ku mutima? Nyine icyo ni cyo kitubabaza cyo kumva abatutsi bicwa, leta irebera, amahanga arebera, bagapfa bicwa bazira ko ari abatutsi. Turi abakongomani nk'abandi, ibyo bidukora ku mutima, biri muri bimwe rero byatumye duhaguruka tuvuga ko tugomba kubyamagana. Ikindi cyatumye duhaguruka ni uko turangiye kuba mu nkambi. Hashize imyaka icumi leta ya Kongo nta na rimwe iraza kudusura, aho umuntu arangiza imyaka icumi mu nkambi bitagize 20 ireba bene wacu ari mu zindi nkambi barengeje imyaka 25. Ukomoka kugira ngo kuba ushaka amahoro igakomeza buriya bwicanyi. Ukomoje ku kibazo cy'uko mumaze imyaka irenga icumi mu nkambi, hari n'abamaze imyaka irenga 20 mu nkambi. Ese ni iki cyatumye muhunga mu duce twe mwari mutuyemo hariya mu gihugu cya Kongo? Uduce twari dutuyemo dutandukanye, harimo n'ubundi ivangura, itoteza, FDLR igenda ikigabiza imirima yacu, kugeraho noneho n'ubundi dukore nk'ubwo bwicanyi buri gukorwa n'ubungubu. Ibyo ni byo twahunze, twahunze umutekano muke wa Kongo. Kongo irebera ntihagarare ku baturage bayo bamwe, ahubwo ikabiba inzangano mu baturage. Uyu ni umunaka, uyu ni umunaka, bagahora muri ibyo. Hari abakomeje kubibonamo nk'urujijo, bamwe bakavuga ati abatutsi baba muri Kongo n'ubu bahatuye, abandi bakaba mu buhungiro. Ese mwebwe kuba muri mu buhungiro abandi batuye, urwo rujijo narukuraho? Urwo rujijo ruvaho kuko ntabwo twahungiye rimwe, ntabwo umutekano wabereye mu gace kamwe, kandi mu duce twose rimwe. Hari uduce tumwe twagiye tubamo umutekano nyuma, abantu bagahunga bajya mu tundi duce tutarimo umutekano muke, bagerayo n'ubundi bagasanga FDL kuko zakwiye kiriya gihugu cyose. Ubu niho bari kwicwa, ariko twebwe mu duce twari dutuyemo Masisi, Rucuro, ni two duce twabanje kwibasirwa n'umutekano muke. Hari icyo ukomojeho uti turambiwe kuba mu nkambi, igihe kirageze kugira ngo mutahe iwanyu? Twebwe ntabwo tuzi ngo igihe kizagera ryari, kuko n'uwo twakabibwiye ambasade ya Kongo yagombye kudusura kuri tariki 13 z'ukwezi kwa karindwi 2019. Twabonye delegasiyo ivuye muri Kongo ikuriwe n'uwitwa Delphin Kahimbi, atubwira ahagaze ku maguru yombi ari kumwe n'abandi bayobozi mu nzego zitandukanye ko ubutumwa Kisegete amuhaye ari ukuduhumuriza nk'impunzi z'abakongomani ziri mu Rwanda. Aduhuriza hamwe na perezida bizi nkambi, atwizeza yuko bagiye gukora ibishoboka byose tugataha tukagira uburenganzira nk'ubw'abandi bakongomani. Ibyo mbivuze mpagaze ku maguru yombi. Kuva icyo gihe rero nta yindi ntumwa twabonye, ariko twebwe ntabwo tuzi igihe kizagera ryari. Twebwe icyo twumva ni uko turangiye kuba mu nkambi. Muri Kongo kuri uyu munsi hari intambara ihuza M23 n'ingabo za FRDC arizo za leta ya Kongo. Ese iriya ntambara mu byaro uruhare mwaba muyifitemo cyangwa mushyigikiye? Nure Rwanda mushyigikiye nk'impunzi z'abakongomani ziri mu Rwanda? Twebwe bariya bari kurwana bo muri M23 ni abantu twavukanye n'abacu, bararwanira uburenganzira bw'ababyeyi babo bari mu nkambi, barumuna babo n'ubundi bahoze muri leta. Ni n'abantu tuziranye nabo, tuzi ko baramutse babonye igice kifite amahoro bayobora, tuzi yuko amahoro aba yagarutse, niho twaganaho. Bivuze ko mwataha
hataha rwose. Uyu munsi leta ya Congo nta kintu ivuga ku mpunzi z'abakongomani zibiri ikinyarwanda ziri hirya no hino haba mu gihugu cya Uganda, dore ko Perezida Museveni yavuze yuko mu gihugu cya Uganda hari 180,000 by'abakongomani bavuga ikinyarwanda, ndetse no mu Rwanda hari 20,000 kugeza uyu munsi leta ya Congo nta kintu irabivugaho. Ni iki murasaba leta ya Congo ku bijyanye n'ubuhunzi bwanyu ndetse n'uburyo mwatahuka ariko umutekano wabonetse muri icyo gihugu? Turasaba leta ya Congo, leta ubundi aba ari umubyeyi, nicyo cyari gikwiriye, nari ikwiye guterwa agahinda n'impunzi ziri mu bice bitandukanye biri muri ibi bihugu bihana imbibi na Congo. Icyo yagombye gukora ni icyo ikazisura, ikamenya akababaro kazo, ikazicyura. Nicyo tuyisaba, turashaka amahoro, tugataha, turi abakongomani, kandi iherezo ry'ubuhunzi ni ugutaha. Byakomeza gutya ntacyo bitaho, nta batabitaho, byazagenda ute? Niyo mpamvu n'uyu munsi twahagurutse tukabyerekana. Turabizi ko igihe cyose leta ya Congo ntabwo tuzi impamvu itabyumva, ariko nicyo cyatumye duhaguruka kugira ngo niba batanabyumvishe imiryango yindi ibibumvishe bibutse ko hari impunzi mu bice bitandukanye kandi dushaka gutaha. Kuva tariki ya 13 kugeza tariki ya 15 kuboza umwaka wa 2022, u Rwanda rugiye kwakira inama mpuzamahanga, aho muri iryo huriro rizigirwamo uko inzego z'ubuzima zakongererwa ubushobozi. Dr. Uwinkindi Francois, umuyobozi w'ishami rishinzwe indwara zitandura mu kigo cy'igihugu gishinzwe ubuzima RBC, avuga ko iyi nama izafasha gusangiza ubunararibonye mu zindi nzego z'ubuzima muri Afurika. Inama ubundi inama nk'izi ngizi icyo ziba zigamije ni ukugira ngo abantu bungurane ibitekerezo ku bikorwa handi. Nimba mu Rwanda tuvuga ngo twabashije gukingira abana kanseri y'inkondo y'umura, dusangire n'abandi bagifite ibyo bibazo uburyo twabigezeho, ndetse n'umwanya mwiza wo guhura n'abantu navuga abafatanyabikorwa batandukanye kugira ngo batubwire ibyo bakora, natwe tubabwire ibyo bakora, noneho then turebe ni gute twakorana kugira ngo iki kibazo cya kanseri y'inkondo ndetse n'ibindi byose bitandukanye tubashe guhangana nabyo tugendeye amikora yuko ibi byose nta muntu mushobora kubyigezaho kugira ngo bikunde bisango. Dukore nk'ikipe, dukorere hamwe twese, tugire abantu bose uruhare, buri wese agire uruhare rwe mu kugeza ubuvuzi bwiza ku baturage. Dr. Ivan Butera, umunyamabanga wa leta muri Minisiteri y'ubuzima, we akomeza agaragaza ko inzego z'ubuzima zizigiranaho uko zahangana n'ibyorezo bishya bishobora kuba byakwaduka. Ino nama rero ni ihuriro ryiza ryo kuganira ku buryo inzego z'ubuzima muri Afurika muri rusange, mu Rwanda naho rurimo, twazikomeza mu buryo twahura, twajya tubasha guhura n'ibiza cyangwa n'izindi ndwara zimwe zikomeye n'ibyorezo, tukahura nabyo kandi tubasha kubikemura neza. Mu gukemura ibyo byorezo biganatanga no n'ikindi cy'uko inzego z'ubuzima zikomera, bigakomera ku buryo ikintu icyo ari cyo cyose cyaza kitaguhungabanya, kuko urabizi ko iyo ubuzima buhungabanye ubukungu burahungabana, umutekano urahungabana. Rero bikaba ari ihuriro ryiza tuzaganiriramo ukuntu twakomeza izi nzego z'ubuzima ku rwego rwa Afurika muri rusange. Ubu ni rero buri wese n'inama tukaba twishimiye kuyakira, kandi tukaba twizeye ko bizaganirwamo n'ibizavamo bizafasha igihugu ariko bikazanafasha n'umugabane wacu muri rusange. Iyi nama mpuzamahanga yiga ku buzima rusange muri Afurika igiye guterana ku nshuro ya kabiri, aho inzego z'ubuzima zihura zikungurana ibitekerezo ku cyateza imbere no gukomeza inzego z'ubuzima muri Afurika. Janvier Kamanzi, BTN TV, Umujyi wa Kigali. Ni umuturage witwa Rosaria Hagenimana utuye mu mudugudu wa Muguruka, akagari ka Rurenge, umurenge wa Muramaho mu karere ka Ngoma, uvuga ko akeneye kurenganurwa nyuma y'uko arenganijwe n'ubuyobozi bw'inzego z'ibanze zirimo n'umurenge ndetse n'akarere mu kibazo yagize cyo kwamburwa ubutaka bugahabwa umuturage uwo baturanye. Kandi Hagenimana nawe yari yarabuhawe mwisaranganywa nyuma y'uko avuye mu gihugu cya Tanzania. Uyu muturage wabuhawe nawe akaza kubugurisha, aho Rosaria ahera asaba kurenganurwa agasubizwa ubutaka bwe ngo kuko aribwo yifashishaga akabasha kubona ikimutunga, ubu akaba abayeho nabi. Dore ko amakuru y'icyiciro cy'ubudehe agaragaza ko ari mu cyiciro cya mbere. Ikibazo nahana saramanyije isambu 97, isambu barayinyambura n'urutoki barabunyambura, nkomeza kubaza sinicaye kugeza muri aka kanya.
inzego ntagezemo abayobozi aho baje hose nkajyayo ubundi bakatubuza no kuvuga aho perezida aje bagakingirana abaturage mu nzu perezida amara kugenda bakabakingurira nawe wahubwo urimo bagakingirana abaturage bakavuga ngo nibaze bajye kwandikisha ibibazo mukagenda bakabashyira mu nzu bangeza bagasohoka bakabashyira mu rufunguzo bagakinga bagashyira mu rufunguzo bangeza bakigendera perezida amara kugenda bakabakingurira ibintu bikomeza kugendekera gutyo kuri perezida senarahagiye nyakubahwa perezida yohereje ibaruwa mu karere barangije barambwira ngo bazayifotoza bampero jenerali basigarane fotokopi ibyanjye ntabyo nabonye abadepite baje abayobozi barivanga b'akagari ab'umurenge uwo ari wese uje ntanga ikibazo ajya kuhagera yamenye ajya kuhagera ku murenge ari bwo bwa mbere atangiye kuyobora yamaze kumenya ibyanjye barabimusigira bagenda bantangira ripoti ye nifuza kurenganurwa n'ubundi perezida arandenganuye banga kubishyira banga kubiha agaciro perezida arandenganuye barave mu karere ka Ngoma ntabwo ari ibanga n'ubu wajya mu karere wajya kuri perezidansi yayibona yabona fotokopi ku murongo wa telefone umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Murama Mugirwa Nake Charles agaruka kuri iki kibazo akaba yabwiye umunyamakuru wa BTN TV ko iki kibazo akizi ariko ahakana ko uyu muturage Rosaria atarenganijwe ngo kuko yaburanye agatsindwa icyo uyu muyobozi yakomeje yita kutakira icyemezo cyafashwe kuri iki kibazo yango nk'uko abivuga icyo kibazo arakigaragaje ngombwa ko akijyana no mu nkiko araburana aburanye aratsindwa ikibazo afite gikomeye ni ukwakira ko yatsinzwe nk'abayobozi bushingiye ko kutumva yuko icyo ashaka igihe kitabaye ko aba yarenganye mu karere ka Ngoma hakaba hakomeje kugaragara bimwe mu bibazo bifitanye isano n'imitangire ya serivisi aho abaturage bavuga ko no mu gihe bashatse kuzamura ikibazo ku rwego rwisumbuye abayobozi b'inzego z'ibanze bababuza ubundi bakatubuza no kuvuga aho perezida aje bagakingirana abaturage mu nzu perezida amara kugenda bakabakingurira buri janse mubasha nkwaya BTN TV mu murenge wa Murama ho mu karere ka Ngoma.